Muraho cyane bakunzi ba Positive 12. Uyu munsi twabateguriye icyegeranyo kidasanzwe cy'abahanzi 10 bagize uruhare rukomeye mu muziki nyarwanda. Rero ntabwo tugiye kuvuga ngo uyu afite miliyoni runaka cyangwa se ngo uyu niwe ukize kurusha abandi, kuko umutungo bwite w'umuhanzi ntabwo uba utangazwa ku buryo bwemewe buri gihe. Rero ntabwo tuza kwivugaho cyane, ahubwo tugiye kurebera hamwe ibintu bifatika igihe yatangiriye umuziki, uko yamenyekanye, indirimbo zakunzwe, ndetse ibihembo, ibitaramo, ibikorwa bye, ndetse n'uburyo yakomeje kubaka izina rye. Reka rero dutangire ku mwanya wa 10 tugera ku mwanya wa mbere. Umwanya wa 10 turasanga uwo bita Chris Easy. Amazina ye yitwa Rukundo Christian Sengimana, izina ry'ubuhanzi yitwa Chris Easy. Umwaka yavukiyemo ni 2001. Chris Easy ni umwe mu bahanzi b'igisekuru gishya bamaze kwigarurira imitima y'abakunzi b'umuziki nyarwanda. Yamenyekanye cyane nyuma yo gusohora indirimbo nka Faster, nyuma akomeza kwigaragaza cyane binyuze mu ndirimbo nka Inana. Ikindi gitandukanya Chris Easy ni uko atari umuririmbyi gusa. Amakuru ya Spotify amugaragaza ko kandi ari umwanditsi w'indirimbo, video director, ndetse akaba ari na CEO wa Euna Brand. Yagiye rero no ku rubyiniro rw'ibikorwa bikomeye birimo nka Trace Awards 2023. Ibi nibyo bigaragaza rero ko Chris Easy atari izina ry'umuhanzi gusa, ahubwo ari brand iri gukura. Rero ikintu cy'ingenzi, uyu ni umwe mu bahanzi bakiri bato bafite amahirwe yo gukomeza kwagura izina ryabo mu myaka iri imbere. Ku mwanya wa 9 turasanga uwo bita Juno Kizigenza. Amazina y'inyakuri yitwa Kwizera Bosco Junior, izina ry'ubuhanzi yitwa Juno Kizigenza. Yavutse mu mwaka w'2000. Juno Kizigenza ni umwe mu bahanzi bagaragaje ko umuhanzi ukiri mutoya ashobora kuzamuka vuba iyo abonye uburyo bwiza bwo guteza imbere impano ye. Yatangiye gukunda umuziki akiri muto, kandi igihe yari mu ishuri yatangiye kwandika no gufasha bagenzi be bari bafite inzozi zo gukora umuziki. Nyuma yaje gukorana na Bruce Melody, ibintu byamufashije kwinjira cyane mu ruganda rw'umuziki. Mu ndirimbo zamufashije kumenyekana harimo nka Formula, Soldi, Nazubaye, Away yakoranye na Ariel Ways, ndetse na Please. Yanashyize hanze episode yise 6 kg. Rero ku bijyanye n'ibihembo Juno yegukanye Best New Artist mu Isango na Muzika Awards, ndetse anegukana Upcoming Artist of the Year muri The Choice Awards muri 2021, kandi yegukanye Song of the Year na Best Collabo muri Isango na Muzika Awards. Ibi rero bigaragaza ko Juno atari umuhanzi waje mu muziki ngo akore indirimbo nke gusa, amaze kugira amateka ye bwite kabisa, yubatse ibigwi mu muziki w'abanyarwanda. Ku mwanya wa 8 turasanga bita Platini P. Izina ry'ubuhanzi ni Platini P n'ubundi, amazina yitwa Neme Platini. Platini P ni umwe mu bahanzi bafite amateka akomeye, kuko mbere yo gukomeza urugendo rwe ku giti cye yari umwe mu bagize itsinda rya Dream Boys. Dream Boys yari imwe mu matsinda yakunzwe cyane mu muziki nyarwanda, kandi Platini yaje gukomeza urugendo rwe nk'umuhanzi ku giti cye. Ikindi gikomeye ku mateka ye nuko Platini P yegukanye Primus Guma Guma Superstar muri 2017. Icyo gihe yarahagarariye Dream Boys. Nubwo rero nyuma yaje gukomeza ibikorwa bye by'umuhanzi ku giti cye, amateka ya Dream Boys ni igice gikomeye cy'urugendo rwiwe. Muri 2026 Platini P ari mu bahanzi batandatu batsinze PGGSS bagiye kwitabira Iwacu Muzika Festival, igikorwa cyibukije uruhare
abo bahanzi bagize mu kubaka umuziki nyarwanda. Umwanya wa karindwi turasanga bita Riderman. Riderman amazina ye nyakuri yitwa Emery Gatsinzi, izina ry'ubuhanzi akitwa Riderman, yavukiye i Bujumbura mu Burundi. Iyo tuvuze amateka hip hop nyarwanda, Riderman ni izina ridashobora gusimbukwa. Riderman yatangiye kumenyekana cyane mu myaka ya mbere y'iterambere rya hip hop nyarwanda, maze aba umwe mu baraperi bafite abakunzi benshi. Muri 2013 yakoze amateka akomeye ubwo yegukanaga Primus Guma Guma Superstar season ya 3, aho yatwaye igihembo gikuru cya $24,000 z'amanyarwanda. Kuba rero yaratsinze irushanwa rikomeye nk'iryo byongereye cyane izina rye ndetse n'agaciro ke mu ruganda rw'imyidagaduro. Riderman kandi ni umwe mu bahanzi bamaze imyaka myinshi bagumana izina mu muziki nyarwanda. Amateka yagaragaza ko hip hop atari injyana yaje kunyura mu Rwanda gusa, yabaye igice gikomeye cy'umuziki nyarwanda. Riderman nawe agira uruhare rukomeye muri uwo murage. Ku mwanya wa gatandatu turasanga uwo bita Tom Close. Amazina ye nyakuri yitwa Thomas Muyumbo, izina ry'ubuhanzi ni nyine Tom Close nk'uko twabibabwiye. Uyu yavutse ku itariki 28 z'ukwezi kwa 10 muri 1984. Tom Close ni umwe mu bahanzi b'ingenzi mu mateka y'umuziki nyarwanda wo mu mwaka w'ibihumbi 2000. Mbere yo kuba umuhanzi wamenyekanye ku giti cye, yakoze itsinda ryitwaga Afrosense hamwe na bagenzi be. Itsinda ryakoze indirimbo ariko ntiryahise rimenyekana cyane. Tom Close yaje gufata urugendo rwe rwa solo, asohora indirimbo ye nka Mbwira muri 2007, ndetse muri 2008 yasohoye alubumu ye ya mbere yise Kuki. Nyuma rero yakomeje gusohora izindi alubumu zirimo Sibeza, Ntibanyurwa, Komeza Utsinde, Mbabarira Ugaruke. Ikindi kidasanzwe Tom Close yakoze nuko usibye kuba umuhanzi yize human medicine, akaba yarabashije guhuza umwuga w'ubuvuzi ndetse n'umuziki. Muri 2021 yabaye uwa mbere wegukanye Primus Guma Guma Superstar, kandi no muri 2026 ari mu bahanzi bazagaragara muri Iwacu Muzika Festival nk'umwe mu bahanzi bagize uruhare mu mateka ya PGGs. Ku mwanya wa gatanu turasanga uwo bita King James. King James amazina yitwa James Ruhumuriza, izina ry'ubuhanzi yitwa King James. King James ni umwe mu bahanzi bazwi cyane mu Rwanda, cyane cyane mu njyana ya R&B n'indirimbo z'urukundo. Yatangiye gukunda umuziki akiri muto, ndetse anaca mu makorari yo mu rusengero. Muri 2009 yasohoye indirimbo yitwa Intinyi. Nyuma muri 2010 asohora alubumu ye ya mbere yitwa Umugisha. Iyi alubumu yari irimo indirimbo zakunzwe cyane nka Uko Turi Kumwe, Naratomboye, Warakoze, Harabura Iki n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Muri 2011 yasohoye alubumu Umuvandimwe, maze igira uruhare rukomeye mu kumwongerera izina. King James yanakoze amateka muri Salax Awards, aho yegukanye ibihembo 3 birimo Artist of the Year, Best Male Artist na Best R&B Artist. Nyuma y'imyaka rero myinshi mu muziki, yaje no gutsindira Primus Guma Guma Superstar muri 2012. Muri 2026 yakoze ibitaramo bibiri bikomeye cyane byo kwizihiza imyaka 20 amaze mu muziki. Rero urwo rugendo rwaba urugendo rwiza cyane, ndetse ibitaramo byo murabizi ko byujuje BK Arena, kandi abantu benshi berekanye ko uyu King James ari umuntu utavogerwa cyangwa se umuntu udahangarwa. Ku mwanya wa kane turasanga uwo bita Butera Knowless.
Butera Knowless amazina yitwa Jeanne d'Arc Ingabire Butera. Izina ry'ubuhanzi ni Butera Knowless, ndetse yavukiye aho bita mu Ruhango, aho ni mu karere ka Ruhango. Knowless ni umwe mu bagore bagize uruhare rukomeye mu iterambere ry'umuziki nyarwanda. Yatangiye ibikorwa by'umuziki mu buryo bw'umwuga ahagana muri 2011, maze asohora alubumu ye ya mbere yitwa Komeza. Nyuma yaje gukurikizaho Uwo Ndi We, ndetse nyuma y'imyaka yakomeje gusohora imishinga irimo Inzora. Knowless kandi ni umwanditsi w'indirimbo kandi yagiye akorana n'abahanzi batandukanye bo mu Rwanda no hanze. Muri 2010 yegukanye Best New Artist muri Salax Awards. Muri 2015 yakoze amateka ubwo yegukanaga Primus Guma Guma Superstar season ya 5, aba umugore wa mbere wegukanye iryo rushanwa. Ibi rero byatumye Knowless aba mu bahanzi b'abagore bafite amateka akomeye cyane mu muziki nyarwanda. Ku mwanya wa gatatu turasanga bita The Ben. Izina ry'ubuhanzi yitwa The Ben, ubundi amazina nyakuri yitwa Mugisha Benjamin. The Ben ni umwe mu bahanzi nyarwanda bamaze kubaka izina rikomeye haba mu Rwanda ndetse no mu banyarwanda b'abahanzi. Yamenyekanye cyane mu ntangiriro z'umuziki we, kandi amaze imyaka myinshi ari umwe mu bahanzi bafite abafana benshi. Indirimbo ze n'ibitaramo bye byagiye bimufasha gukomeza kubaka brand ikomeye. Muri 2025 The Ben yegukanye Best Male Artist of the Year muri Isango na Muzika Award. Atsinda abandi bahanzi bakomeye barimo Bruce Melody. Ikindi gikomeye ni uko mu myaka ya vuba yakomeje kugaragara mu bikorwa bikomeye by'umuziki nyarwanda no ku rwego mpuzamahanga. Muri 2025 kandi The Ben na Bruce Melody bari mu bahanzi nyarwanda bagaragaye muri Trace Award Zanzibar. The Ben rero ntabwo ari izina ryubatswe n'indirimbo imwe, ni umuhanzi umaze imyaka myinshi yubaka umwuga we. Igitaramo cya The Ben akora buri mwaka nacyo murakizi ukuntu cyabaye igitaramo gikomeye cyane, ndetse kugeza ubwo yatumiye Bruce Melody nawe akaza muri icyo gitaramo, kugeza ubwo byaje kurangira na Bruce Melody nawe ateguye ibindi bitaramo. The Ben akomeza kugira izina rikomeye gutyo. Rero The Ben nawe akaba ari umuhanzi ukomeye cyane. Ku mwanya wa kabiri turasanga uwo bita Meddy. Amazina ye nyakuri yitwa Ngabo Medal Jobert. Izina ry'ubuhanzi yitwa Meddy. Yavutse ku itariki 7 Kanama 1989. Meddy ni umwe mu bahanzi nyarwanda bagejeje umuziki w'u Rwanda ku bantu benshi baba hanze y'igihugu. Yavukiye i Bujumbura mu Burundi, ariko akurira mu Rwanda. Amakuru ya The New Times avuga ko umuziki we watangiye akiri muto cyane, ndetse akiri umwana yari asanzwe akunda kuririmba. Yamenyekanye cyane mu muziki w'urukundo, R&B ndetse na Afropop. Mu ndirimbo zamugize izina rikomeye harimo iyo bita Slowly. Indirimbo yaje kugira uruhare rukomeye kumenyekanisha Meddy ku rwego mpuzamahanga. 2024 Slowly yageze kuri miliyoni 100 za views kuri YouTube. Ikaba ari intambwe ikomeye cyane ku muhanzi nyarwanda. Meddy kandi yaje guhindura icyerekezo cy'umuziki we. Muri 2020 yahagaritse ibikorwa bya secular music, nyuma atangira kwibanda kuri gospel. Rero mu kiganiro cyo muri Nyakanga 2026 Meddy yavuze ko uru rugendo rwo kwimukira muri gospel rwahinduye cyane ubuzima n'imitekerereze ye. Ngo rero ibi bituma aba umuhanzi ufite amateka yihariye, kuva ku ndirimbo z'urukundo zakunzwe cyane kugeza ku muziki wa gospel. Tugeze ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere turasanga umuhanzi bita Bruce Melody. Amazina yitwa Bruce Itahiwacu, izina ry'ubuhanzi akitwa Bruce Melody. Ku mwanya wa mbere dushyizeho Bruce Melody.
kubera uburemere bw'ibyo amaze kugeraho mu muziki nyarwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Bruce Melody amaze imyaka myinshi ari umwe mu bahanzi bayoboye umuziki nyarwanda. Yubatse izina binyuze mu ndirimbo nyinshi zakunzwe, ibitaramo, collaboration ndetse n'ibikorwa byo guteza imbere brand ye. Kimwe mu bintu byamushyize mu mateka y'umuziki nyarwanda ni uko muri 2023 yabaye umuhanzi wa mbere w'umunyarwanda wegukanye Trace Award, atwara igihembo cya Best Rwanda Artist. Muri 2024 na 2025 yakomeje kwigaragaza cyane kubera alubumu ye ya mbere Crawful Generation. Yari igizwe n'indirimbo 19 kandi ikagira collaboration n'abahanzi barimo Shaggy, Bien, Black, Diamond na Joy Boy. Indirimbo Rosa yo muri iyo alubumu nayo yagaragaje intangiriro ikomeye, kuko The New Times yatangaje ko yari imaze kwegeranya hafi y'ibihumbi 500 streamings mu minsi mike nyuma yo gusohoka. Muri 2025 Bruce Melody yegukanye album of the year muri Isango na Muzika Award kubera Call of Generation. Hari n'ikindi kintu kidasanzwe muri 2025 Bruce Melody yahawe umwanya wo kuririmba muri Trace Award i Zanzibar. Nyuma yo gukorana n'umuhanzi Harmonize ku ndirimbo Zanzibar, The New Times yatangaje ko igitaramo cye cyari gifite amasezerano yishyuwe ibihumbi 20 by'amadolari. Amakuru yatanzwe n'isoko ryegereye umuhanzi cyangwa se abashinzwe marketing y'umuhanzi. Ibi rero ntabwo bivuze ko tumenye umutungo we wose, ahubwo bigaragaza agaciro n'ibikorwa bye n'urwego umuziki we ugezeho. Bruce Melody rero akomeza kuba umwe mu bahanzi b'u Rwanda bafite ibikorwa bikomeye kandi bagenda berekana ko umuziki nyarwanda ushobora kugera ku rwego mpuzamahanga. Noneho rero bakunzi ba Possible TV 12, abo nibo twahisemo nk'abanzi 10 bafite amateka, ibikorwa ndetse n'amazina akomeye mu muziki nyarwanda. Ariko ni wowe ugomba kutubwira, ese Bruce Melody akwiriye kuba uwa mbere? Meddy yarakwiriye kuba uwa mbere? The Ben twamushyize hasi cyane, cyangwa hari undi muhanzi ukomeye twibagiwe? Andika igitekerezo cyawe muri comment. Niba wishimiye iki cyegeranyo, kora subscribe kuri Possible TV 12, ukande kuri notification kugira ngo utazacikwa n'ibindi byegeranyo nk'ibi. Kandi wibuke ko kuri Possible TV 12 dukomeza kubagezaho amateka y'abahanzi, ibyegeranyo, entertainment n'inkuru z'ingenzi. Rero ndetse amakuru, amateka ndetse n'imyidagaduro, ndabinginze mukomeze cyane, mutukurikire kandi mukomeze mugubwe neza. Rero mwari muri kumwe na Justin muri icyo cyegeranyo, mukomeze mugubwe neza mu biganiro ndetse n'amakuru n'ibyegeranyo n'abatumirwa bigiye bitandukanye. Wibuke gukora kunzogera kugira ngo uko dushyizeho icyegeranyo, uko dushyizeho amakuru, uko dushyizeho ibiganiro ujye ubasha kubikurikirana. Wakoze cyane, wari kumwe na Justin kuri Possible TV. Ciao ciao.